umutekano urahari ariko ntabwo ari ahantu hose ahantu usanga hari amakaritsiye yegeranye utuyira tudasobanutse nk'ahantu hari amasoko n'abarinda nabo ntabwo wabaye icyizere cy'uko batakugirira nabi ahantu usanga hari inzira zifunganye mu makaritsiye wasanga umuntu akaba yakugirira nabi cya mbere manumva ko bamfata ku ngufu akanyangiza n'iki cyangwa se akanawukomeretsa mu midugudu y'icyaro mu midugudu yegereye amashyamba ahantu hagiye hiheshe hatabasha kugaragara iyo bakubitanye n'umuntu ufite intege nke nk'umugore cyangwa umukobwa babasha kumwambura rimwe na rimwe bakanamuviyora ibikorwa abagore n'abakobwa bakunze gukorerwa ni ugufatwa ku ngufu bahohoterwa cyane cyane nijoro hatakibona cyangwa se ahantu hadatuwe cyangwa se ahantu hadakunda kunyura imodoka cyangwa se abantu nko mu murenge wa Kimisagara hari umuhanda uzamuka ujya ku irimbi ahantu hari ishyamba honyine inzira ikaba iri iruhande rw'ishyamba abo bagizi ba nabi rero bakunda kwihisha muri iryo shyamba bakabashimutira aho ngaho bakabakururira mu ishyamba bakabafata ku ngufu ariko noneho muri uko gufatwa ku ngufu iyo bashatse kwirwanaho iyo bashatse kugira resistance barakubitwa ndetse hari n'igihe bashobora no kubereka intwaro nk'ibyuma cyangwa se ari n'umubare munini ku buryo bamutinyisha akemera gukorerwa cya cyaha cyo gufatwa ku ngufu ikibazo ngiye mbona hari nk'abakobwa biga mu masaha akuze nk'abiga muri kaminuza biga mu masaha akuze ku buryo nk'aho yanyoteho hanyura nk'umugabo bakaba bahura n'abagizi ba nabi n'abambura bakaba babafata ku ngufu cyangwa se bakaba banabica n'indi hohoterwa mbona ni uko hari n'abandi bakora nko mu kabari nk'abagabo baba basinze nk'aho ubona batangira kubakora nko ku mabere bakaba bakora no ku gitsina kandi nk'aho mbona ari nk'ihohoterwa ryaba rikomeye n'indi hohoterwa nk'abari baba bicuruza indaya nubwo biba bitemewe akaba ari nk'abagabo wenda bajyayo bakaba bakora nk'ibyo bikorera bamara kubikora bakaba bakanga nko kubishyura bashaka nko kubishyuza bakaba barimo n'abakubitwa akaba niyo bakubizwamo no gupfa araza mfata ibere gutya aragoronzora agoronzoye rero natatse rimwe ubundi rwa muri koma ntabwo namenye ukuntu byagenze ibyakurikiyeho sinabimenye banjyana kwa muganga undi nawe bahita bamujyana kuri burigade Nyamirambo baramufunga yaburanye ngewe ndi mu bitaro bamukatira umwaka umwe undagije Imana Omari witwa Kabongo wabeshye umwana ko yitwa muhawe n'Imana yirirwa kuri mezo yigisha moto yafataga umwana avuye ku ishuri kuko niyo nzira abanyura bataha njya kubimenya rero umwana yagize ikibazo mu nda kambwira ngo haratonekara ngo haramurya cyane baduha urupapuro rutujyana kwa muganga ku Kacyiru kuri polisi umwana baramuvura bambwira ko afite infection urinaire njye numvise inkuru
y'umukobwa wakoreye ihohoterwa ari mu ishyamba hejuru rya Mo Kigali. Uwo mukobwa akaba yarahuye n'abagizi ba nabi ari mu ishyamba atashye, bamufata ku ngufu, bamaze kumufata ku ngufu baramwica. Njyewe iyo aho nigereye ni umukobwa wari umukozi amanuka agiye guhaha Nyabugogo, azamuka ku mugoroba ba nyiri urugo baramutegereza baramubura ko ataha. Yaje kuboneka mu masaha mbiri bahamagara polisi, turagenda dusanga umuntu yapfuye, twasanze n'ikariso ye, tuhasanga n'inkweto ze bazimukuyemo, umurambo tuwujyana kwa muganga bawusuzumye, basanga babanje kumufata ku ngufu, barangije baramwica bamunize. What we get from the police, we find that the number of women who face violence in public spaces is still high. Kigali City comes as one of the cities that register highest numbers of cases of violence than others in the country.